tisange muri aho neza tubahaye ikaze muri iyi gahunda yo kwiga binyuze kuri radiyo iyi ni gahunda yateguwe na guverinoma y'u rwanda binyuze mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi mu rwanda reb ku bufatanye na banki y'isi muri kumwe na mwarimu wanyu na na pauline uyu munsi tugiye kwigana n'abana bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri y'inshuke ariko dushobora gufatanya n'abandi bana bo mu mwaka wa mbere n'uwa kabiri w'amashuri n'inshuke ni ngombwa ko buri mwana aba ari kumwe n'umuntu mukuru ashobora kuba umubyeyi mukuru we cyangwa undi muntu mukuru babana kugira ngo amube hafi mu gihe akurikiriye amasomo amufasha kumva no gukora ibyo asabwa turabashishikariza nanone kandi guha abana umwanya ukwiye n'ahantu batabangamiwe n'urusaku cyangwa n'ibindi byose byabarangaza mpana nshuti zange uyu ni wa mwanya rero dufata umunota umwe tugakaraba intoki dukoresheje amazi meza n'isabune mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya korona virusi ndasaba ababyeyi cyangwa undi muntu mukuru uri kumwe n'umwana kumuyobora muri iki gikorwa shiti zanjye mwarangije gukaraba intoki ni byiza cyane pe ngaho ni mwicarire muribuka ko ushize mu isomo ry'ibidukikije duheruka kwiga uburyo bwo gutwara abantu n'ibintu mu mazi twabonye ubwato kandi twasobanukiwe ko kugira ngo twirinde impanuka zo mu mazi igihe twatembereye mu bwato tugomba kwambara umwambaro w'ubutabazi murabyibuka na none ko abana tugomba kwirinda kujya koga mu kiyaga cyangwa muri pisine tutari kumwe n'umuntu mukuru Ndizera ko ariko mu bigenza zanjye uyu munsi rero tugiye kwiga ibikorwa by'abantu n'ibidukikije nkaba nifuza ko isomo ryacu rirangira buri mwana wese ashobora kuvuga ibikorwa byakozwe n'abantu biboneka aho mutuye n'akamaro kabyo murakoze cyane banashyite zanjye reka nsaba umuntu mukuru muri kumwe musohokane hanze hanyuma mwitegereza ibintu byose bibakikije nimuvayo murambwira ibintu mwabonye byakozwe n'abantu murakoze cyane ngaho nimusohoke hanze murakoze cyane birashoboka ko ahantu muri mwitegereje mukabona ibintu binyuranye abana nagira ngo mbabaze kandi munsi nagira ngo kandi nsabe n'abantu bakuru muri kumwe kubafasha gusobanukirwa n'ibibazo ngiye kubabaza si zanjye muriteguye niba mwiteguye rero nagira ngo mumbwire niba iyo bintu mwabonye hanze byakozwe n'abantu cyangwa se byubatswe n'abantu ngaho bibwira uwo muri kumwe murakoze cyane nk'uko mubivuze rero hari ababonye amazu imihanda ibiraro amapoto y'amashanyarazi n'ibindi byinshi bitewe n'aho mutuye none se shiti zange ngaho ni mumbwire inzu zitumariye iki? iki uwo muri kumwe murakoze cyane nkuko mubisobanuye rero inzu zituma tugira aho tubarizwa ku buryo umuntu yaza kugushaka akamenya aho utuye ndetse ziturinda imvura izuba imbeho abajura n'ibindi none si abana imihanda itumariye iki bibwira uwo muri kumwe ni byiza cyane kuko mu bivuze rero imihanda nayo ituma dusurana mu buryo bworoshye kuko imodoka zibona aho zinyura imihanda kandi nanone yorohereza abantu mu bucuruzi kandi imihanda ikoze neza ituma abantu bagira isuku kuko batagenda mu mukungugu cyangwa mu byondo tutizange ngaho nimusobanurire rero ibiraro byo bituma ari iki bisobanurira uwo muri kumwe murakoze cyane nk'uko mubisobanuye rero ibiraro bituma abantu bagenda ahantu hari amazi bitabagoye kuko binyura hejuru y'amazi hari nanone n'imihanda nayo inyura hejuru y'iyindi bityo bigatuma abantu babona imihanda myinshi ihagije ituma abantu bagenda nta mubyigano murakoze cyane muri abana beza pe none se amapoto y'amashanyarazi ya tumariyi iki bibwira uwo muri kumwe murakoze cyane amapoto y'amashanyarazi atuma tubona amashanyarazi atumurikira tukabona n'umuriro twifashisha mu bikorwa binyuranye nko gusharira telefone kwiyogoshesha gukoresha kuri mudasobwa n'ibindi byinshi tutizange muri abana beza pe mwasubije neza cyane ibibazo nababajije muri abahanga uyu munsi rero twiza ibikorwa byakozwe n'abantu n'akamaro kabyo isomo ryacu rero ntaharirangiriye ariko umukoro ngiye kubasigira uteye urya muze kubwireho mu bana ibikorwa byakozwe n'abantu mufite aho iwanyu n'akamaro bibamariye shiti zanjye kubera ko mwitwaye neza rero reka mbahembe twa turabo mukunda uturabo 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 ndizera ko buri wese twamugezeho murabeho ni aho uba

kwisamura cyangwa guhana ibiganza n'umuntu wayanduye mu rwego rwo kwirinda no kuyikumira abana twese turasabwa kwirinda kuramukanya duhana ibiganza cyangwa guhoberana tukaguma mu ngo zacu no kwirinda gukorora kwisamura iruhande rw'abandi bantu kwirinda kujya ahantu hateraniye abantu benshi twirinda kwikora ku munwa ku mazuru cyangwa mu maso igihe cyose intoki dukoresheje isabune n'amazi meza tujye dukaraba intoki buri gihe dukoresheje amazi meza n'isabune cyangwa arukoro yagenewe gusukura intoki irinde kwegera abandi igihe cyose barwaye inkorora ibicurane cyangwa ufite umuriro mwinshi ukoreshe agapfukamunwa kandi ubwire ukurera a nimero ijana na cumi na kane abana mbere na mbere abana itetero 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 cyabaye intetero mu gikurikira kuri radiyo rwanda buri wa kabiri guhera kumi kumiime n'iminota mirongo itatu z'umugoroba mwongera kandi kugikurikira buri wa gatandatu guhera saa ine n'iminota mirongo itatu z'amanywa